Abahungu biri mu muvumo kurya biyushye icyuya. Nanone. Nta mugabo usaba, iyo asabye bihindura izina, ntawe ukiri umugabo. Niyo mpamvu rero kugira ngo abe umugabo arabiharanira. Ejo bundi ndi kwa Cita, naravuze ngo kwigera ipantaro ya so ntibikugira umugabo wa nyoko. Ay, nka da. Abantu numva bateye comment nyinshi baburana, bavuga: "Uwo mugani ni mushya, ndababaye, umbwiye nguke," ariko nari mvuze ukuri. Ese uwo mugani wundi uvuga iki? Kwigera ipantaro ya so ntibikugira umugabo wa nyoko. Komeza umbwire. Rero Bivuze ngo kuba umunsi umwe wakora nk'ibyo so ajya akora. Oya, kuki uwo munsi wose wagera ngo ubikore? Ahubwo kwibona mu ishusho ya so ni ikosa rikomeye cyane mu gihe utaraba umugabo cyane nkawe. Ko udahora ubikora. Oya, kuba mu gihe ubyigeze se. Hari umusore bagiye, nyina yaramubwiye ngo: "Mwana wanjye," ngo, "kutarongora," ngo, "n'ubu mvuyeyo." Ego, boyfriend wawe ko atabaho, mukundana n'aba legend pe. Ewe wase wari kumubwira akajya agira ibanga. Ngo n'ubu mvuyeyo. Iyo umubwira uti: "Chérie, ujye ugira ibanga." Ntabwo Buriya ntabwo ari chérie wanjye. Ngombwa no kwibwira mama wawe. Ngo n'ubu mvuyeyo, urumva bamuhozaga ku nkeke. Nawe wowe kutarongora bite byawe? Ati: "N'ubu mvuyeyo, mama." So rero kwireba muri miroir ukabona wambaye ipantaro ifite imifuka ibiri, ipantaro y'itisi cyangwa n'ishati na karuvati, ntabwo ibyo ari byo bituma wumva wabaye umugabo. Kuba umugabo barabikorera, barabiharanira. Nkunda kuvuga ngo nugera kuri ya level batangira kuvuga ngo uri akagabo sha, jya umenya ko uri mu nzira zo kuba umugabo. Ariko wishaka ko bakwita umugabo utaragera no kuri level yo kwitwa akagabo, uracyafite byinshi ukora mu buzima bwawe kugira ngo witwe umugabo. Wishaka kwitwa izina rero, hari abariruhiye kugira ngo baryitwe, hari abarikoreye barariharanira. Wowe ushaka ngo nawe witwe nk'abo, ugende nk'abo, ufatwe nk'abo, kandi utarabiruhiye, utaranabikoreye. So ntekereza ko kuba umugabo ari ikamba. Kugira witwe umugabo ni ikamba, sibyo? Umuntu yitwa umugabo kuko hari ibikorwa by'abagabo yakoze. None urashaka kwitwa umugabo kuko just wiyambariye ipantaro, ukabona papa yambaye ipantaro bimeze kimwe, birasa cyangwa se biteye kimwe, utangiye kuvuga ati: "Nanjye umugore nka mama namutunga." Never. Azabanza abaze papa icyo byamusabye. Kugira ngo arongore nyina. Azahita amenya impamvu agifite igihe kinini.